Reka ngende, mabuja. Ate watse nkagenda nkajyana umugenzi? Kandi iki nicyo dupfa, kuba ubona moto yawe nyitwaye duhuye mu nzira, ugahita umpagarika ngo ntago ariyo, ngo Ntabwo rero, ntabwo yirengana. Ariko ngende neza, nagenda uko bitari. Irasitara. Iki nsitara se? Ibiki bisitara? Nze neza. Ngiye Norvège. Agana he? Reba hara ku rusengero neza. Wa Norvège? Yego. Rura rw'abadive. Yego. Niho ngiye. Nangahe? 500. Ye? Aha ngaha ndi kureba nagenda n'amaguru, ndaguha 500 Kuki tugende. utagiye n'amaguru ugatega ukabona? Ibibazo byinshi, ntanatega n'undi motari. Nkubwiye 500 tugende, niba utabishaka ukomeze. 500 ahantu koko nawe wayatanga? Basi tugende kuri 700. Basi igira 500. Atsa moto ugenda. 500 se aha haruguru? Ako mwayambwira n'abagenzi impuhwe. 500. Impuhwe se narakubyaye? Njyewe se ndi guhahira urugo rwawe? Njyewe genda. Ngagira 1000 nabuja. Ndategereza indi moto. Gira 1000 nyine nkutware. 700 Ariko ntwara. ntukivumbure. Reka twumvikane. Nanakerewe mu bintu ngiyemo, 700 ntwara. Oya, 700 nawe waba ukabije. Ariko wabonye ukuntu wazamuka? Siko wajya ngo Wazamuka se? nguterere Njyewe ibyo ngibyo umunara birandeba, moto ni iyanjye. Icyangombwa ni uko ndi bugere. Uretse ku buryo wamenda. Genda mani, mfite n'umumotari wanjye nanamuhamagara. Oya. Nta nubwo nkuhenze. Reka reka reka. Sibyo? Ko mamuzi tuba twayabonye twayakobokeye. Sawa, ndabaza bagenzi b'ibi za gatoki Kera. 700 urayarya? Hatse wakwicaye cyane nta n'ibyo ushaka. Ndaguha 600. Neza akazi kanjye. Korora. Tugenda. Singira bukwishyure se? Ubundi wowe uzi moto? Wapi? Ubundi wowe utafungira n'umugenzi kasike. Uri ikimuga. Nguyeho desa. Ubona eh? Ego kundagukase da. Angahe? Ikomeze ntagwa. Se wakuriye ko kumabuja? Urabona ari we ngiye kugutwara. Ngewe nta muntu ujya untwara ankwabagura. Nkwabagura ngaho urashaka ko ngutwara gute? Twagiye. Norvège mu minota 2 mbegeze. Wambwiye Norvège ku rusengero. Amafaranga yanjye sha nta muntu ujya upfa kuyarya gutya. Kuko numva amafaranga yawe avuga. Ubu ndayageze amahoro. Shagabanya amagambo tugenda. Ubu ngubu uzi ko mama amfatiye hano namukira. Uretse uretse uretse. Ubundi kutambaye ijiri. Ntushaka ngo badufatire rimwe? Se mabuja. Fata kasike yawe. Urashaka ko ngutwara ni ijiri gutwara se? Abandi bamotari ko bayambara kuko kubera iki? Iriho da. Nese mabuja reka nkubwire. Moto yawe Reka wagira ngo nkubaze nyine. iranashaje. Reka nkubaze. Nkubaze? Uransubiza? Ko moto nta mukandara igira, imodoka ikaba igira umukandara, icyagwa ikigwa byoroshye ni iki? Wowe se simbona nambaye ibiri, mpaho umwe mwambare. None ushaka no kuncira ibyo nambaye? Cyangwa bayambara gutya. Se uyu mugenzi noneho bamwita Zana zana zana. Bamwita karashobera. Zana mani mama mfitanye kandi ndi gutoroka mu rugo. Ubwo noneho tugiye kwambara Uyu mukandara w'imodoka uwo modoka wambaye umuntu ntabwo ajya apfa kugwa nyine. Ndetse uyu ni umukandara w'imodoka. Kugira ngo nze nyure muri iki kirahure dore. Se mabuje noneho uyu munsi noneho Njyewe nagukuye ubu ngubu ngukuyeho irindi 100. Kandi ubu narakara nkaguhuburaho amafaranga yawe. Mama wanjye uramuzi? Zana zana zana. Akira ariko. Fata. Mveho. Mabuja ngaho icara. Njyewe ntabwo ndi kukwinginga. Ahubwo maze kugukata hasigaye 500 zana hano. Unciriye imyenda tugenda ariko. Ariko ambara umukandara umwe nanjye umundi. Se wande. Ariko ushaka ko mpfa njyenyine kubera iki se? Ntabwo ndi bupfa rega. Ndacyakeneye kuba mfite mama wanjye. Ariko ubundi uruwa. Nduwahe? Nduwa hano. Ninde? Uyobewe ko iyi ngiyi ari style umuntu aba yambaye? Gabanya, dore ukuntu bambaye. Iyi urabona ari imikandara yo Reba mu ariko modoka. Agapantaro bambaye kaba kagufashe, wagira ngo ni amakariso y'abakobwa. Wajya umenya kwambara uri umumotari. Noneho wambaye ikurekuye. Ngenda umukobwa ariko. Utubuno uba wadufunze, wagira ngo Cyane. Ubu ngubu rero wantwarira n'ubuntu. Ariko se ubundi iyo usuze urahita? Wose urahita ko wambara nkanjye. Tugenda, ariko ndabona kuko utakasa se ibi ni ibiki none? Uretse kwasa ariko njye Ako se nifite waretse n'ubwoba. tukagenda? Urabona amafaranga yawe ariyo nkorera yonyine? Umuntu utambaye oya rero. Oya rero iki? Ufite ubwoba pe. Umuntu utubahiriza ibintu. None urashaka ko dukora iki, mabuja? Banza uzimye moto, mbanze nkubwire ikintu Mbwira nshaka. ikintu dukora, ngambwira. Ese Mabuja ubundi mwiza. Uretse wazimije? Najimije. Urikomeje, nicare neza? Yego. Ubu mfashije gutya. Ugiye he, Tubanze mabuja? tugane, hari akantu nshaka kubaza. Akahe? Fata Uri hasi. kasike nkubaze. Ufite umugore? Mabuja, none si iby'abagore ubizanye gute? Ngewe nsubiza ariko ibintu Nese urashaka mubajije. kumenya iki? Ngewe nsubiza, ufite umugore? Ntawe ufite? Nawe. Ndumva ari byiza. None urashaka? Uba muri, urakodesha se? Urajya nkodeshereze se? Wowe wansubiza ibyo ndi kukubaza, ngewe ndava kuri moto yawe nigendere. Uko Kabisa. ubizi Kigali se? Ngewe niwongera kunsubiza nabi, ndava kuri moto yawe ngende. Nanjye nkubaze. Abamotari Nanjye barahari. reka Singaba nkubaze. bari kunyura Reka hose. nanjye nkubaze. Wowe se ufite umugabo? Ngewe nta mugabo ngira. Ngewe mba mu rugo nyine, ngewe mba mu rugo, sinkubwiye ko mba mu rugo? Wowe se uba mu rugo cyangwa uba uribana? Ngewe nibyo nshaka kumenya, uribana? Ukunguka iki se? Watse nkagusubiza ibyo wambwiye. Kare kose se baba wigira amaka? Insubiza. Ngewe nakubajije, uba muri ghetto bahe? Hatse kurimo kunkanda amaso hava utarimena koko mana, si ni gatumwa none uyu mukobwa? Ufite ijisho rimwe cyangwa ntabwo? Hatse Turebese. Wandetse se wambwiye icyo nkuha basi, akaba ari njyewe uyaguha ariko. Nshaka 500,000. Ngaho turebere. 500,000 se? Mbwiye se ngo nkubwire icyo nshaka? Kandebe, ugira ijisho? Urashaka iki? Nshaka kureba niba ugira Urashaka iki ijisho. nyine? Ngaho mva rero Dore nkubwire. nimba ushaka kunda amaso. Uzi ko ufite amaso nyine, mva Wapi? nkubwire. Ntabwo ndimo kureba wapi, ndi impumyi. Yego. Mbana n'ubumuga bw'impumyi. Ah, nose uri mu myobo abiri ndikwiye kundeba aho nshaka kumenya niba wibana. Njye wansubiza icyo kibazo tukagenda, man, ko ndi kwihuta, ngiye muri show. Waretse tukagenda mwana, sibyo? Nshaka kumenya ko wibana, ariko njyewe nshaka arega dukoze impanuka bakamazana indaro ugutwaye menye nkanamumenya. Mwese ko mfite umukunzi, waretse tukagenda. Moto, genda genda, singize iriya moto. Ikibazo Singize Imana iriya iramundi, ariko wazatse twagenda. Maze kugukata Erega nawe hasigaye wambajije 500. ibibazo byinshi kandi nta Njyewe nsubiza icyo kibazo. Reba nawe umuntu agutunguye ati ntago muziranye ntacyo, ngo uribana. Uribana, nibyo ndi kukubaza. Twebwe iwacu ni hano. Sawa, ndibana. Uribana, icara neza. Ntabwo umva, nkubwire rero, niba wibana. Ngafata agakasike tugende. Ntabwo ushaka ko mvuga? Niba Turagenda wibana tuvuga. rero. Ariko none se wicariye umunwa cyangwa wicariye Niba iki? wibana. Wicarije ikibuno? Ndumva nshaka kujya kugutekera. Yego. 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 Eh? Yego nyine. Urabifite se ko ndawe nta shakoshi ufite, birava? Tugende. Reka tugende sha, ndebe ukuntu uteka, wasanga unateka neza. Ariko se waretse wambabariye? Ndetse uturutse hariya natakubonye, ese nari kubibwira wanje ko ugiye guturuka hariya? Erega niyo umuntu agiye kwa mukara abanza akitonda. None se ubundi nshaka kukubaza. Ndabyumva. Nta nubwo nari mbonye ko ari nawe, ibyo sinari mbyitayeho. Wa muhungu we, wa musore we, twasezeranye ngo iki? Twasezeranye ko nyine nzajya ntwara abagenzi nkakuverisa amafaranga. Hanyuma nta kindi cyakurikiyeho? Nta kindi twavuganye? Eh? Nta yandi mabwiriza twavuganye? Mwese mwabuja, nabonye ngewe bitanashoboka. Ese n'ubundi n'abandi batware ibi bisuzuki nabo baba bameze nkabo? Kubera iki? Simbona hariya baba bambaye ibizibaho by'umuhondo. Ndetse mabuja nayifuze, ntabwo yari yumye. Harya barambwiye ngo njye ndebera he kari iyanjye, hinga nze ndore. Umuhungu wanjye yarambwiye ngo hari ahantu yashyize akamenyetso. Henga Reka nyware umugenzi mugezeho, nimba ushaka uraza kumbwira. Itonde gake. Ayumvereza wayareka, hari ahantu yambwiye. Yesu, uri kujya heye? Sinzi ahantu yambwiye ngo yashyize ikintuza. Yesu, uri kujya heye? Ngo ese yewe, mba nkubwire ngo yewe mukobwa wanjye, buvuyeho sha, buvuyeho yewe mukobwa, buvuyeho yewe, buvuyeho ndore. Reka uri inyuma natakugonga, reka ngende mabuja. Ate watse nkagenda nkajyana umugenzi, kandi iki nicyo dupfa, kuba ubona moto yawe nyitwaye duhuye mu nzira ugahita umpagarika ngo ntago ariyo, ngo Ntabwo rero, ntabwo yirengana aha ngaha. Niyo rega, ntabwo Zimya, zimya, nayibonye ko ariyo, zimya byo, zimya, zimya amabere ya nyoko. Ihangane, ihangane, dore uyu ni mabuja. Yewe mukobwa, vaho, vaho yewe mukobwa wanjye, vaho mafuho, vaho nyabo. Se mabuja, wavuye nkatwara umugenzi. Ariko yewe rata mukobwa wanjye, vaho wihagararire hasi. Ubwo ni mu kanya nutaha amafaranga yabura ngo nananiranye. Ahubwo Kandi ari wowe ubitera. Reba nk'uyu mugenzi urimo kunkuzaho. Ahubwo yitegera indi, ntabwo iri Ariko uri amarengarenga iyo kuki Yewe utajya narakubwiye ngo yewe muko, hunga girayo, hunga girayo. Mana. Waretse none Wari wamwishyuye, wari wamwishyuye. Ese kwa mpunga yari yakwishyuye se? Anyishyura ate mu gihe Narakwiyamye njya kuguha iyi moto, narakwiyamye ngo ntugatwareho abakobwa. Untwarira ubukoba kuri moto kubera iki, ko ariyo myaka Ariko mabure, uzi ko n'abakobwa Ejo bundi batanga waje uvuga amafaranga. ngo yahubutsemo ipine, ngo ari gutanga mu gishanga innyo Nta z'abakobwa mugenzi zitera umwaka. ndatwara Yenga urengeje mbisa. bitatu, ariko yarampaye birindwi. Ngo Ubu se bingahe? Birindwi byose, urumva atari verisoma yose narimbura? Nampereza icyo gisafuriya umutegere, ndi mpereza. None se birindwi urabimpa, ndayagukata. Zana mpereza. Ndayagukata. Mpereza, mpereza, zana icyo gisorori, kuramo. Ndayagukata. Ese ko ndeba atanareba ibyo, kuramo amabere ya nyoko cyo kumbwira ngo bishyuye 7000. Kuramo cyangwa reka nze nkwereke. Agiye he? Ugiye he yewe muko, agiye? Yaragiye Norvege. Ni hehe se? Ntaho uzi nyine, reka mutware mugezeyo. Hunga rero, ngaho jyaho, jyaho yewe mwa. Ubu buzutu bwese bungana uku nguku, tatura umwana w'abandi hasi. Si wese uba ubiteye byose. Igirayo, hanyuma akugeze aho agiye, nanjye igira imbere. None se wowe ugiye? Niyigira imbere umugezeho. Mabuja, wazajya kumbangamira. Igira imbere yewe mukobwa, igira imbere, ko afite ibintu binini se ndajyaho? None se nyine Ese wamwegereye? Wowe urama ngahe? Urama ngahe nyine? Urama ngahe? Oya, urama ngahe? Tubaye tuvugane nawe. Urama ngahe? Umva, tega amatwi ibyo nkubwira. Mujyane umugeze ahari, ungarure unturire moto, ntabwo uri bukore. None se Igira imbere. ntabwo nkuverese? Ntabwo mverese. Igira imbere, hano harimo umwanya, ariko musunike. Igira imbere. Ese utangwishe? Ese ubwo ungwishije wambwira ngo Waretse iki? koko, Mana. Ungwishije wambwira ngo iki? Igira cyangwa uhunga mbanzemo, ujye inyuma. Igirayo bakujyane, bakugeze mu rugo. Noneho ye kubera ko ndi gatoya, njye nta ndyo mfite. Tegera iyindi. Ye ngo agira ate? Atega indi. Naveho rero, henga se ko kuvaho nkanjye, henga mbisa kujya gutanyuka ngewe. Si ikibando cyawe ko ugitaye? Kiramaze, henga. Ate wakwicaye neza, uracana no kungwica noneho. Ate uyu noneho, uyu none koko manange wampaye iyindi moto, iyi nkayiva ko niyo yarimo kunterereza. Ngwino ujyeho. Ajye hose, ajye undi abatwara muri babiri, nibanyandikira se urayishyura? Ariko aka kabi ko kajya Eh? Do ntabwo azi no kuva kuri moto koko. Reba igihe waviriyeho, ariko gusaza no gusahurwa. Se mukecuru, uba uri mu biki koko? Do. Ntabwo mwaka igisorori cyanjye mwaka. None se mugejeje yajya, ndakimwaka mugejeje yajya. Nagusubiza, yagusubiza, yakwishyuye. Ayasubize kandi. Yakwishyuye se? Wimbangamira, wimbangamira. Nimba ari verisoma wabuze, urabimbwira. Ntabwo ava aha rero, nategeka. Akubera atava aha ngaha, wakwicara tukagenda. Wowe urishinga iby'umukecuru, ntabwo muverisa njyewe. Nuko nimba ari ukumukira rwose, Imana izanyimubukire. Kutwarira umuntu ukagira ngo Najyeho, najyeho, jyaho. Uri mu Nyirano ntambara. Jyaho. Intambara turimo ni iyi. Ese nta maso agira? Eh? Ntabwo afite mu maso. Wamubajije, ntabwo umureba njyewe. Najye hore. Mubereye ku maso ye. Abona ngo arajya kunkururira ibishabaze, ariko nakubwiye ngo unkuriremo n'intuze henga cya gifungo bafunguza kiriye, ninshaka nyivune bazajya kunyuma. Ate we mbangamira umwe. Nta n'isoni, vaho mvira kuri ayiwe data wambyaye we, ayiwe. Gusa ubaye iki? Ayiwe. Ariko ubaye iki? Yaraba we. Mereza, mereza. Henga mbisa. Mereza ibyanjye utabimena. Henga mbisa. Mereza, ubwo utangiye kuba data we nkaho ari hano, mereza ibyanjye, mereza. Have, henga, henga. Henga iki? Henga mbisa. Henga, mereza. Uyu mukobwa. Vuga umereza ibyanjye, yawe ikibazo. Uyu Uri igize uyu ikibazo. mukobwa moto ni iyanjye, ntabwo Ni ari iyawe. iya Ariko ugiye ikibazo wabimbaza. Ihorere, nigira ikibazo ndajya. Mpereza kasike banjyane iyo ngende, iyo banjyanye sinamwishyuye se? We. Nijwi seki, nijwi seki, uru rukecuru ubundi ubu uri umwaku kuri Aka kabi njyewe. Kavuye mu rugo, henga mbisa. Mbabarira, mbabarira rwose, zana ngufashe. Sinakubwiye ngo ndahura nawe. Ntabwo uvuye mu rugo, ntabwo uvuye mu rugo, dukozanyijeho, ntabwo uvuye mu rugo. Mu rugo uri Nimwicane, umwaku mu mwijyane. muhanda uri umwaku. Ntabwo Ahantu hose uri ntabwo uvuye mu rugo. Ibintu byose uri umwaku. Icara kuri moto, icara kuri Mpereza moto. kasike ngende. Icaraho ndayiguha, icaraho bakugeze mu rugo. Urasetsa. Icaraho, nta kibazo, utagira n'icyo uba mu muhanda, icaraho. Nagira icyo mba ariko iki ndagenda n'amaguru. Ubundi umukecuru uba wigize. Mbese ni we ngiye gutwara? Eh? Kumbe iyi moto ni niye, iyi moto niye. Mbese wowe urabiye ko ari iyanyu? Ndabiyobewe se? Ngenda kuzi umva mama. Reka bakwicana da. Ntabwo uvuye mu rugo. Mukecuru, rekura, rekura, ariko rekura, ariko rekura da, cyicana, hafi, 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 hafi. Inkoni yanjye ngiyo iri hehe? Akira. Inkoni yanjye. Akira. Acika. Akira, akira, iruka, ariko iruka, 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 iruka yana. Uramukura ye igendere ye. Reka ukatunyure. Na nkucyura ibiti njye nakoze. Nakubwiye ngo katunyure. Umburije 7000 byose, none ngukate nkucyure. Uyu munsi umenya ko natakuve nta n'igice cy'atanu. Ntumverize, ntumverize. Reba, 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 mu by'ukuri moto yanjye ukuntu muyikure kuri ahantu nari nayashyize. Ariko se mabuja, tureke ibintu, ko mbona wari warubiye, uriya mukobwa mupfuye iki? Kata unyunyure. Nyine ndakubaza, wa mukobwa mupfuye iki? Ibyo umukobwa se nari nanabirebye jewe, icyo nari mpagarikiye ni uko nari nakubujije gushyiraho abakobwa. Imyoza z'abakobwa zitera umwaka. Ariko imyoza z'abakobwa uzi ukuntu Icecekere. Na uzi amafaranga batanga. Naho akuriyemo iki gisorori? None se wabonaga, hoya nawe nturora, wabonaga arimo agira atya, yagira atya ngo ahena anyereka umugongo uko Ni agira ngo umwaka se yateraga? Avuye mu rugo uriya mukobwa, ndibasa ntobanze uriya ngo namusanze mu rugo, ngo niba ngari inshuti ya wa muhungu wawe. None se ubifu zanyu ingenzi zire? Gira, gira. Mabuja, ibyo ntabwo ari byo. Reba uturutsemo hariya akaya nari nkugonze, uzana amatiku uretse umwubwo. Nta nubwo nari ko mpura nawe, kata gira iki kintu. Ubu ni ukuba wambujije amafaranga, ngo ngiye kukunyegamo nkusubizayo. Yihorere, nshyiriramo igifungo. Ese wazajya uba umusirimu? Genda dore bayambara gutya. Ni ugutunga ibintu utazi kwambara, ni nko gutunga amafaranga utazi kwambara. Eh, ko ntareba iyongera. Ah, urareba uyu ujya se? Niwo utwaye, niwo utwaye ra? Ko kirimo kumfuka amazuru. Gira gutya, wicyegereza cyane. Ye. Gutya ubwo si bibaye? Wahambiriye se? Ni mpambira iki se? Ndahambira wowe uri ihene? Ntabwo se kiza gutakara? Ni igitakara nyine dorera iki ntabwo bake iyo wambaye kasike ntabwo uca ibi bitambaro byawe, mana uyu mwuma. Nari ngiye kuzirika ngo umuyaga utaza kukijya. Ntabwo umuyaga ukijyana. Ha, byo reba ariko se ubundi wambaye gute? Kankongerere se ubundi si ibyo bitambaro byawe uba wambaye Shyiramo. ibintu bimeze Shyiramo, ndahambiraho n'iki? Nuhambira se we, gira gutya uko ngiye kukwambika ari kuguma. Ye. Ahako sira cyangwa uko mbona. Urane. Ariko se mana ya Shyiramo, shyiramo. Ndimo kuvuga ko umuntu igano. Ese Gutya. ntabwo umuntu yahambira hirya? Oya, we kireka gutya, ambara gutyo, nta kibazo, ntabwo njya kuvamo. None irafashe. Wowe icara hano, icara hano. Aha se haricara? Hano hano bahakira esanse. Wabanje ukarebesha iriya. Ariko wakwicaye wowe, uratwaye ku buryo nugwa kandi ugwe upfe n'ubundi ko warangiye. Icara. Mfasha. Icara, ukurire. Ngo nigira gute? Kandi ikecuru ndakishyiramo. Uretse ngira umwenda uri ku ntebe. Si. Ibyo bintu uba wambaye wagira ngo ni amaye nka data. Ababa Inca hehe? Kandagira, fata ku kuguru kwawe, icyo kinono cyawe kikandagize hano. Rega iyi moto ni umuhungu wanjye wayinguriye. Yayikuguriye se ubwo? Ahubwo ni yabuze wayigurira. Ubwo se wicaye gute? Kandi iri ni igare wicayeho? Nicaye gute? Jya hasi nkwereka. Fata kuriya kuguru kwawe, fata kuriya kuguru kwawe uku, kandagira hano, kandagira. Ngaho neza, fata uku nguku kurenza aha. Kandi iyo uzamuka ku gitanda. Ahubwo we reka nkwereke, wowe yihagarike hasi, unterure, untereke. Nkuterure? Yego. Nkunyege muri amangahe? Reka rero ndijyanaho. Eh? Ndijyanaho. Nijyanaho. Se nk'iki gikecuru cyashaka guhenuka, wagiyeho, eh? Yego. Icyaho. Aka kaguru ariko wazamo ibi bizibaho byawe. Hey, ngo utajya kunyambika ubusa. Mwambika ubusa se? N'ubundi ko wabwambaye ukibyara bari abana wababyaye wambaye. Hey, ngoroshya. Eh? Ngoroshya. Wicaye? Ye. Tugende? Ye. Ntunkoreho. Iyi nkoni se irajyaho? Irajya hasi, iratwaye inkoni y'ishinge gutyo, kandi ntukomeze kumvugisha gutyo, igume cyangwa uyikorere. Ndayifata. Wayikoreye se? Reka nyifate gutya. Wicaye neza? Mfashe n'inkoni. Reka ushinge ubwamene muri uyu muhanda ko yanze kwaka, ko yanze kwaka. Cyangwa amazi ntayo. Ariko se amazi hano, iyi ni robine cyangwa iyi ni ijerekani? Tugende. Ariko uzi ko ndeba ukinyeganyeza? Inkoni wishinga hasi, wishinga hasi, nakumera nk'umuti. Njye gukata, njye gukata. Ariko ngende neza, nagenda uko bitari. Irasitara. Iki sitara se ibiki bisitara? Iyi moto. Eh? Iyo Suzuki. Eh? Tugende. Eh? Ahe, cyangwa mbeho nigende. Wavuyeho se ubundi waje? Arere, wongere ujya gutwaraho ubushishwa. Ah, kagwatsi. None wowe uri iki? Uri Ariko igitsina gabo? tugenda. Wowe uri Ngenda. igitsina gabo? Amaye kagabo.